Nakibazo. Nanagiye muri shooting Nyamirambo reka ndi mfate kamoto ndi muri. Actually, it's going to be a movie. I would cook. Ramen is it? Oh, yeah. Look, man. I'm going to go to the chimneys. Come on. Cocos. Ariko unsigireho gake ndaje umpasire akamanyu umwe akamanyu k'umutsima w'umugore wanjye akamanyu k'umutsima gusa indirimbo iracyayibuka mara kuva mwuka nacyazakumarira ayo mafaranga yawe akamanyu k'umutima gusa ni mu masengesho ntabwo njyewe ndi umukozi w'imana ndi umwana w'imana Nese akaba niba kwatsa amafaranga ngo itubakupa. Nese jumu ndi mamaganza kwatsa yakwatsa amafaranga ngo yiposho ngo ugende batekera abantu nagende urare uhitubyirinda. Yiposho erasiyo. Utangara si kuri mpamvu muna. Ari urabona ngo mustari mfite abagore benshi. Kuna unangira siri ku mutari bumwe kiyafu. Yari kuyiguha ariko watanze yawa watanze posho uwe posho biruka ase kwereza ubutore bugwe kefu asundi amaganzo mwishura nga ashire ko makwine ka busuzuma nyine umwishura nga nge nishura mbere nicyo kiba nyine utanga nga ese wishuye ndaye for example yarenze guturumbura mu nzu yari muziki watanze n'amafaranga yawe Kumuri nambara byare warebana uko nakomereka kandi watanze yawe so njyewe umwishyura turi mu cyumba uba uri umupfakazi ariko ngo ntabwo ngo ujye ukuramo ipataro yose ngo uyivanemo yose uratsuruka yeza mu mavi ntabwo nakuramo ipataro bikoze ari nijoro cyangwa se no ku manywa najya ngo namutane ko njye mpora ndi sitandibwa nyine uba wikanda wicika iki icya mbere ubu ni Indaya ari gucuruza ntabwo ari umugore wanjye n'undi yaza afite amafaranga agahita amurekura icyo bita rekiperasiyo n'undi ashobora kuza afite amafaranga arutaho nazanye agahita amurekura Indaya rero ikikunda ni amafaranga si ujya ubona nzovu bya bindi yirata watunze mama Kevin ntabwo amutunze mama Queen aho nakuye mama Queen barasa niba atunze mama Queen atuma Queen nawe akayemera ko atunzwe na nzovu ariko ngo watangiye gushaka ngo kwinjira ngo urugo rwa nzovu mama Queen ngo bashaka kumuryaho ngo wasaze nzovu azagukubita nzovu azagukubitira ku mugore we mama Queen hari ibidasangirwa mpamagaye namujyana muri roji ataje se namusanze iwe kwa nzovu hariya kwa mukuru ndukuru ugafata nimero ya mama Queen namujyana muri roji ntabwo namutunga ariko ko nzovu ko numvise ngo aratunganya cyane ngo ntibatunganye ubwo we nujyaho ukajya no bwa bunota bwawe bubiri bwa BP akaza mu gapfu ubusa si akazi kawe uriya buri umugore aryoherwa kukora ibiciro wazanye
nasema makini mukwita amafaranga aryoshye bamutunganye ntabwo zitaryoherwa se ariko abagore nabo bararyohere buriya makuru nshobora kumukubitoza make cyane bamutunganye kandi akaryohera none se inzovu umunsi yagufatiye ku mugore we bizagenda gute nta mugore agira kandi mama kwina mutunze yamuguriye amakaziye batereka aho ngaho mu rugo baguhaye igikoma kirakunana ngo kimeze nk'ubushira wabasuye mu rugo rwawe n'inguri imodoka burarirwa nkayizanira mama kwina inzovu zawe kivuze yaguze udukesi dutatu njye ningura amakesi atandatu amakazi atandatu yazana kwa mama kwina inzovu zawe kivuze iki kandi ngiye kubitunga yaguze udukazi dutatu cyagiye bamuha amafaranga ibihumbi magana atanu none ugiye guhanganira umugore mama kwina arankunda mama kwina aragukunda bizi gute se nta nimero ye ntayo ngira nta nimero mama kwina ngira umugore wanjye ushaka mikorokani umugore wanjye ushaka ubuntu ugiye gusenya urugo rw'abandi wakwihanganye kuko uru rugo ko rwari rumeze neza rwari rutekanye ukagusenya urugo rw'abandi koko mama kwina yayitwaye yayimwatse batamutwara si byo ubu ntiyayimwatse ko yaka ubu ntiyayimwatse mane aka mubimba wo ku ntego ya mbere ngo nukagombagutwamagara sandirine ni wowe se indaya yanjye nkunda cyane yandi wateye inda ikabyara umwana ukagira ngo sandirine niwe ugiye guhamagara niwe ngo wateye inda ikabyara